Ubu abatowe turi abakristu gatolika. Nkurikije ibyo mwavuga ko mutandukaniye n'abandi bakristo? Aho ntago navuga ko Hano abatowe twebwe turi abakristo hamwe n'abandi, ariko icyo akarusho ni uko tudahinyura ubuhanuzi. Abatowe batazwi, nawe ushobora kuba waratowe utabizi. Twebwe turi abakristu bagerageza gushyira mu bikorwa icyo Kibeho idusaba, tukaba Kibeho. Nguwo watowe. Erega turi kubisobanura. Kibeho, ubwo ubutumwa bwatanzwe i Kibeho tugomba kububamo, bukaba ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ni nacyo dupfa nyine na kiliziya, niba gupfa na kiliziya niba umuntu yabivuga. Dore Kiliziya y'u Rwanda yafashe amabonekerwa ya Kibeho uko atari. Ni gute nkawe wavuga uti ibintu byatangajwe na Kibeho, hari bamwe bari babonekewe, kiliziya ibashyira ku ruhande? Wumva iyo ubivuga gutyo uba wumva utari gusa n'uhabanya na ya kiliziya, usa n'uwisohora muri kiliziya? Ntabwo duhakana ibyo abasenyeri bemeje. Nahoze nkubwira ngo iyo amabonekerwa amaze kwemerwa hano i Roma bagasinyaho, ni ukuvuga ngo ubwo nyine kiliziya y'isi yose yemera ko i Kibeho habonekewe batatu. Ikibazo ni ubutumwa. Ubutumwa ntibwatambukije se? Si buriya nibyo nyine mvuga, twebwe twakurikiye amabonekerwa ya Kibeho, ubutumwa ntabwo ari ziriya ngingo 10 Musenyeri Misago yanditse, no. Kugira ngo nyumve neza, Ndabyumva. njye nk'umupadiri nakira ibyo kiliziya gatolika, nk'uko mu ndangakwemera tuyivuga, nemera ibyo kiliziya gatolika, donc ubutumwa bwa kiliziya nk'uko Twese. tuvuga mu masengesho nayo yose, ibyo kiliziya gatolika yigisha Natwe itabasha kuyoba no kandi kutuyobya. Iryo sengesho urarizi? Warivuga? Ah, Uyu munsi warivuga? Nagutanze kurimenya kuko bien sûr nemera ibyo kiliziya gatolika yemera kandi yigisha, kuko yabwiwe nawe udashobora kuko udashobora kuyobya cyangwa kutuyobya. No kutuyobya. Iyo itabasha. Bon, ubwo umfashe, hanyuma iyo kiliziya ubu ngubu ikaba itemera ko Yezu abonekeye Kibeho. Yumva contradiction wowe? Urayumva? Twebwe tuzi ko yabonekeye Kibeho. Bishatse Biravuga kuba ko uyu iki? munsi noneho n'amabonekerwa gikomeje. Cyane. Kandi Cyane. yarashojwe, kiliziya ivuga ko yashojwe. Ni kiliziya y'u Rwanda ivuga ko yashoje kandi atarashoje, twe tuzi ko atashoje. Wowe Kandi se ubwo urabivuga nka kiliziya, uravugira kiliziya? Nk'umukristo, umwana wa kiliziya. Twemera ibyo kiliziya gatolika yemera kandi yigisha. Kiliziya gatolika yemera kandi yigisha, niyo mpamvu rero twebwe twemera ibyo kiliziya gatolika yemera kandi yigisha, ariko ntabwo Ariko bivuga ngo utongeraho n'akandi gace ka kabiri, iryo sengesho ntabwo rishojwe. ko idashobora Twebwe kuyoba, ntishobora turashobora kuyoba no kutuyobya.